Izo nkweto se? Izi nkweto rero ngiye kwiga kuzigenderamo. Izo nkweto ni izawe? Man, izi nkweto ngiye nzimaranye umwaka. Uzimaranye umwaka se ukaba Nta na rimwe ndanazambara. Ukaba ugiye gusura abantu utazi kugendera se mu nkweto? Inkweto zabaye inkweto. None byagenze gute kugira ngo Kamanze nereke icupa hasi. ugure inkweto zitagukwira? Zitankwira? Hari ibintu witiranye wowe. Nziguhaye nta nubwo wanatera intambwe imwe. Ariko ngo zitankwira, uza ntabwo zikwira cyangwa nuko nazi kuzigenda. Oya, none se abantu batubwire muri comment koko, ubu izo nkweto ziragukwiriye cyangwa wazitiye? Ugira amahirwe ati inkweto za karani bakazimukiza. Izo nkweto zigura 30? Ahantu nyine zagukaturiye ikiranguzo. Ubwo se izo nkweto ziracyagezweho ra? Zitagerwaho? Ahubwo wowe uri umuturage nakumvisha. None se ubwo uragenda gutyo ugere na hehe? Mutubwire, uyu muntu aragera gusa ubundi se ugiye kurya mu gikwera? Hari ibintu bitiranye. Ubu Gikwe kurya urya mu gikwe, numva yuko n'ahandi ariko barya mu gikwe. Ubu rwose uragera aho ugiye pe. None ubwo rwose uguze inkweto? Ubu ndacyari kuzigenderamo, kwiga kuzigenderamo. Ntabwo ndafata umwanzuro w'uko arizo nambara cyangwa ntazambara. Ayiwe, izindi zitaye kure. None se ubu urabigenza gute? Ndazigenderamo. Urazigenderamo kandi utabishoboye? Ndabyiga. Ah, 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 ah. Cyangwa uzibasubize baguhindure, bakwihere nka kamambiri. Zishaje se? Bakwihere nka za nkweto nyine za makeya wabasha kugenderamo, cyangwa wazitiye? Nabo umukire bigenze gute? Ubwo ntiwazitiye izo nkweto koko? Kuko rero n'ibintu bikomeje kwanga. Umuntu wambara 39 cyangwa 40 ntampamagare muri izi nkweto. Nanjye birananiye kuzigenderamo. Birakunaniye neza neza? 39, 40 ku nkweto zifunze. Nabahamagare nzimuhe. None se ubwo wazimuhera kuri angahe izo nkweto? Nazimuhera ubu. Ego ko iby'ubuntu se biracyabaho? None se ndinde kuvunika amaguru? Oh. Cyangwa se wenda uzibike, wenda uzazihe wenda umuntu wenda ajya azifiringa. Dore buriya abantu bose baba bafite ibyo bafiringa. Njye urabona ntashobora kuzifiringa. None ntibyakunaniye, byakunaniye rwose. None ubwo wagenda ukagera hehe? Ubwo no kuri moto ushobora kuba utabasha kuzigendera. Kuri moto si uri kugenda? Iyo uri gusa, abana nabo bashaka kugura n'icirwaho kano kanya. Mujye kwiga ngagi, uzagura mwe n'ucirwaho. Ubwo wasanga rwose izo nkweto wazitiye cyangwa wazitiye nk'umuntu nawe ngo ujye guheza, ujye kwitwikira. Ariko ntugasebanye. None ko udashoboye kuzigenderamo? Ngo uzansebya, usebye uziko uzashiduka wisebeje. Natiye. None se ubwo nyine ko utari kubasha kuzigenderamo?